Guys, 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 mumeze mute? Nizere ko muri amahoro, ariko ko bo bitameze neza murabyihanganira. Ega si ngewe bakubwiye ngo ntibuke neza. Nimba umugore arayagutikura se akagukubita hasi, cyangwa se nimba waraye mu kabari bakagukubita ivide, ni ngewe. Ariko mbashije gusuhuza buri muntu wese bakubise ivide we, nanibagiye kumusuhuza. Daniel, ameze neza, bagukubise ivide. Okay. Gahunda rero ni sobanuka nanjye nsobanukirwe na music. Aya lala, uyu munsi twabazaniye rero iyi ndirimbo noneho esheshatu. Twari turi muri 4 music, 5 music, ariko uyu munsi twagiye muri 6 music, indirimbo esheshatu zishyashya uzumva uzifuza kumva, cyangwa se n'umwe mu muryango wawe akazumva akumva ko yumvisha indirimbo koko. Uyu munsi rero twabateguriye indirimbo nziza cyane. Wowe icyo wakora, wowe kora subscribe, like, share, comment kugira ngo tujye tubana. Wowe wabikoze rero ndagushimira. Uyu munsi ku mwanya wa mbere twabateguriye indirimbo ya Diamond. Ni nshyashya, banza yumve. Ku mwanya wa kabiri twabateguriye indirimbo ya Bwiza, ngo yitwa Mu Busaza. Reka nawe ndeke mubanze muyumve. Ku mwanya wa gatatu n'ubundi twabazaniye indi ndirimbo ya Bwiza. Bwiza nshobora kuba namwibanzeho, araza kumpa nimero ye, nawe umwe abaheze namwe azibaye. Twagiye. Ku mwanya wa kane naho murasanga indi ndirimbo nziza cyane, ni umuhanzi w'urusizi ukiri kuzamuka, bamwita Foto Foto. Iyi ndirimbo imaze amasaha 3, ifite 2000 bya views. Mubaze muyumve nayo. Kuko mu mufuka nari nkakaye za nzozi nago. Ku mwanya wa gatanu twabateguriye indirimbo nziza cyane ya Karufani. Karufani ari hose ndamusuhuje. Ntibanze yumve nayo. Zikwiye cash, ufite body ya fresh, nicyo ubizi. Ku mwanya wa gatandatu, ariyo wa nyuma, ariyo ya nyuma gusa, nayo ni nziza. Niyo mpamvu ugenda nkabarebera indirimbo nziza cyane zakunzwe, zanakundwa mpaka dushaje, hakaza abandi ku isi. Ya twabateguriye indirimbo ya Dani, nanone ni nshyashya, nayo manze muyumve. Binjiye badakomanze, ndabakingirana. Yes, ni izi ndirimbo rukaba twabateguriye, top 6 music. Ntabwo ari ngewe njya kubona nkabona mwanditse comment mugashaka indirimbo nzabakinira. Ubu ngubu rero ni izi ndirimbo esheshatu nari nabonye, cyangwa se namwe mwantoreye. Ariko nawe ntusigane, kora subscribe, like, share, comment. Comment rero yandikemo indirimbo ntazakuzanira. Ariko wowe hari igihe ujya kubona ukabona uri kumwe n'umugore wawe mu cyumba, muri kwimeza neza muri ya mvugo, muri kwimyesebura, ukajya kumva ukumva umukozi aje gukomanga ati: "Mabuja, gazi irashize." Ubu ngubu rero ntago gazi izongera gushira ha? Igisubizo rero cyaje. Wowe fata iyi nimero: 0792364269. Ngiye kuzisubiramo bwa nyuma, zifate: 0792364269. Iyi nimero ikugereza gaze mu nzu mo imbere, wowe ugacana ugahishywa no guteka. Ni karibu rero, ni mihahire gaze nziza. Murakoze cyane.